mbere dukwiriye kumenya ko isi atari ijuru n'ahantu ibintu bigenda uko tudashaka yego icya kabiri ijambo riratubwira ngo si ibyacu kumenya iby'iminsi n'ibihe oya burya si ibyacu icya gatatu nakubwira ngo jyewe muri message nahawe numvise wa hano yaravuga ngo 2021 uno mwaka uzaba mubi cyane ngo ariko kubafite mwuka wera ngo uzabaryohera kurenza ubuki urabyumva neza ku byo ngibyo ubwo mbese umuntu ufite mwuka wera muri 2021 amenye ko azaryoherwa kurenza ubuki yego ni umwaka w'uburumbuke umwaka w'uburumbuke ibintu byose byarumbye imana izaturumburira izadushumbusha umwaka wo guhozwa marira no Atwongeye kubasuza mwese abakurikira Kwizera Yesu TV abari mu migabane igiye itandukanye by'umwihariko abanyarwanda ndetse n'abarundi mubasha kumva ururimi tuvuga diaspora ziri hirya no hino diaspora by'umwihariko ziri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika diaspora ziri Burayi aho muri abanyarwanda mubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda turabasuje mu izina rya Yesu reka amahoro y'Imana akomeze kuba kuri mwebwe ndetse n'imiryango yanyu by'umwihariko turabi furiza umwaka mushya w'2021 nkuko mubimenyereye rero hano kuri Kwizera Yesu TV tubageza abatumirwa bagiye batandukanye abavuga butumwa batugezaho ijambo ry'Imana kugira ngo turusheho kubakika mu buryo bw'umwuka tubageza abavuga butumwa tubagezaho abatubwira ubutumwa bwiza mu buryo bw'ubuhamya ibiganiro rero turabashimira kuba mukomeza gukora subscribe ndetse no kutwereka ko mudukurikirana nkuko mubibona rero imbere yacu dufite umutumirwa agiye gutangira twibwira abatamuzi meze neza ndabashimiye cyane amahoro y'Imana nabane namwe yego Pastor Mutesi nkuko bisanzwe umwaka mushya muhire tuzabona ibyiza byose biva ku Mana Imana ibaho umugisha mwinshi cyane yego Imana ibaho umugisha rero nkuko mwabyumvishe turi kumwe na Pastor Mutesi umuvuga butumwa tumenyereye cyane kubijyanye n'ijambo ry'Imana adufasha mu buryo bw'umwuka. Rero tukaba tugiye kuganira na pasiteri wacu, tugiye kuganira ku mwaka kutarabaye mwiza ku bantu benshi. Pastor, uyu mwaka urangiye dukwiriye kuwigiraho iki nk'abanyarwanda ndetse n'isi muri rusange. Murakoze. Uyu mwaka urangiye watwigishije ibintu byinshi bitandukanye n'indi myaka twagiye tunyuramo yego twahuye n'ibigeragezo mu yindi myaka yashize ariko kuba umwaka uza ukaba ufite ikintu cyakubise ku isi yose kidafasha ubwoko runaka ngo kirekure ubundi ntawe gihaye agahenge byaratwigishije icya mbere uyu mwaka watwigishije ubuzima kuba Kristo abasenga basengaga bateranaga abari bamenyereye ibihe byiza bagiye mu rusengero uyu mwaka watwigishije kubaho inyuma y'urusengero ubuzima bwa nyuma y'urusengero materanira adahari pasiteri adahari izandirimbo zidahari uburyo umukristo ashobora kubaho mu yandi magambo twize uburyo umuntu ashobora gutungwa nayo yavomye gutungwa nayo yavomye ayo yivomye icya kabiri uyu mwaka watwigishije nkatwe wenda amatorero abashumba cyangwa abavuga butumwa watwigishije gukoresha ikoranabuhanga ikoranabuhanga hari batajyaga baryemera hari no waribwiraga akavuga atabona abadayimoni abantu batabyumva batabyemera na gakeya ariko uyu mwaka watwigishije watwemeje ko tugomba gukoresha ikoranabuhanga dukorera online tubwiriza online abantu bakira gakiza online wenda icyo tudakora ni ukubatiza no gusezeranya no gushyingura ariko ibindi byose byakorerwaga mu nsengero tubikora online kandi bikemera ndetse bigakunda yego ikintu cya gatatu mwaka watwigishije ntavuza abakristo vuza isi yose muri rusange watwigishije kwizigamira kwizigamira ndabizi neza ko muri ibi bihe abantu benshi batunzwe n'icyo bazigama umwaka twije kwizigamira kubanyamutegera kazaza ejo uteganyiriza ejo hazaza kumenya neza ko ibintu bishobora kugutungura yego utatekerezaga utabonaga kandi bikagukingirana utari buhaguruke umwaka watwigishije kwizigamira ikindi gikomeye ngewe ku giti cyanjye
wangije ko ibintu byose burya bishoboka ibintu byose birashoboka aho umuntu aba mu nzu n'imodoka ze n'ubucuruzi bwe n'amafaranga ye akaba mu nzu atayisohokamo bya bintu byose ari kumwe nabyo yego mwaka wangije ko ibintu byose bishoboka natumye niga guca bugufi cyane narongeye nca bugufi umwaka wankoze ku maso ndabona yego umwaka wagukoze ku maso urabona nekereza ko na buri umwe wese afite buryo ki uno mwaka wamwigishije ndetse afite n'isomo wawukuramo wenda tutarajya kure cyane nagira mbaze ikindi kibazo wenda muri muba muyoboye inama nyinshi mbivuge muri ubu buryo muba muyoboye inama nyinshi mugira uburyo bwo ku mwebwe mugira uburyo bwo kwegerana n'Imana cyane bitewe n'umurimo ese hari iki Imana yaba yaraberetse ku mwaka uri muza bitewe nuko ko tugenda tubyumva hirya no hino mu binyamakuru hirya no hino amakuru aragenda bamwe bavuga ubuhanuzi bw'ibizaba mu ruramwaka bakavuga ibikomeye bizabamo mwamwe mu mboni zanyu cyangwa se ko mwegerana n'Imana cyane nakina Imana yaba yarababwiye kidasanzwe ku mwaka w'ibihumbi 2021 urakoze cyane urakoze uti nkamwe mwegerana n'Imana cyane nta muntu utegerana n'Imana cyane biterwa bo ariko ntacyo ndagushimiye ti wenda ntacyo Imana yaba yarababwiye turi kumva abuhanuzi bw'iterabwoba dutera ubwoba bo icya mbere dukwiriye kumenya ko isi atari ijuru n'ahantu ibintu bigenda uko tudashaka yego icya kabiri ijambo riratubwira ngo si ibyacu kumenya iby'iminsi n'ibihe oya burya si ibyacu icya gatatu nakubwira ngo jyewe muri message nahawe kuri Gira Neza TV bagiye no kubabwira abantu mujye mukurikira ibyigisho byanjye kuri Gira Neza TV aho Imana ivuganira n'abantu inyuze muri jyewe Imana ibaha umugisha aho ibyigisho n'inama n'ibindi Gira Neza TV. Gira Neza TV. Mugereho mukore subscribe. Yego. Imana ibaho umugisha. Message natanze ibi bintu by'ubuhanuzi bw'iterabwoba. Yego. Ntabwo mvuze ko ababihanura batabikura ku Mana cyangwa se bavangiwe. Ahubwo uburyo babitangamo. Hari umuntu Imana yereka ikintu kigiye kuba kugira ngo asenge cyangwa afate n'ingamba n'uburyo yakirwanya agahita ajya kugitangaza ugasanga ahuhuye n'ababandi batarakomera yego cyangwa ugasanga afashwe nk'umuntu uri kugumura abantu kuko ndabyibuka ari ubuhanuzi bwigeze kuba muri iki gihugu muri bibiri bubwira abantu ngo hamenetse ngo indobo ngo none agiye kumeneka ingunguru y'amaraso yego bubwira abantu ibintu bibi cyane abantu baragumuka abandi bati igihugu barahunga baragenda ubwo buhanuzi niko bwavugaga abantu banga guhinga abandi ngo turatashye abandi ki bibira abantu bicara muri stade ngo biteguye ko imperuka igiye kuba imperuka ntiyaba rero ibintu bivuga ku buhanuzi bw'umwaka buvuga ibigiye kuba n'ibiki byose nubwo kwitonderwa ubwo kwitonderwa kuko rimwe na rimwe ubisohoye hari igihe batabihawe ngo abisohore yabihawe kugira ngo akusanye abakozi b'Imana nkatwe 20 cyangwa 10 cyangwa 100 tupfukame dusengera isi dusengera igihugu dusengera umuryango dusengera itorero yaba kibona rero akaza gutya na gutya ariko hari unabonye wanavuga ati ibi bintu mvuze kubwira Imana ngo bikureho ni nk'uko wabuza Yesu kugaruka ariko nizeye ko Imana ari papa n'umutunzi w'imbabazi ntago Imana ntago inezezwa no kubona abantu ba umunyabyaha arimbuka ntago inezezwa no kubona abantu baba mu byago n'amakuba ni papa ni papa ndabizi neza ko tubaye dufite n'icyo dupfa nayo yaturebera mu maraso ya Yesu Kristo kandi natwe twakwisubiraho tukegerana na data ntitugirane ibibazo n'umubyeyi yego hanyuma rero wenda uti Imana amakuru mufite amakuru nasanzwe adasanzwe ni makeya ariko burya iyo birebye nayo ubuzima n'ubundi nibyo Imana izakora mu muryango byizakora mu matorero mu gihugu ibintu nk'ibyo ni ibisanzwe n'ubundi niyitabivuga ni ibintu bisanzwe bibaho ntago rero twakabivuze nk'abantu bahamura abantu bakubita abantu inkuru nk'izoya
Je numva umuntu wese yagakuriye gusaba Imana uburyo atanga mu message anyuza mu message ko ari nushobora kuyumva akarara arwaye pressure. Yeah, rero numva habaho kusenga tugasengera ibihe tukanavuga ngo twatungurwa nkuko corona yadutunguye twabona ibirenze cyangwa twananezerwa. Ariko numva twebwe nk'abana b'Imana igihe cyose duhora twatura ibyiza twatura ibyiringiro Imana yavuganye natwe. Hariho numvise wahanu yaravuga ngo 2021 uno mwaka uzaba mubi cyane ngo ariko kubafite mwuka wera ngo uzabaryohera kurenza ubuki. Urabyumva neza ku byo ngibyo ubwo mbese umuntu ufite mwuka wera muri 2021 amenye ko azaryoherwa kurenza ubuki. Yego. Ni umwaka w'uburumbuke, umwaka w'uburumbuke ibintu byose byarumbye Imana izaturumburira izadushumbusha. Umwaka wo guhozwa amarira no kumarwa intimba, ni umwaka wo kwiyemeza, kwiyemeza abantu bakiyemeza rwose tukiyemeza. Umwaka mwiza ntagara umwaka mubi. Tuvuze ko arimo abantu ntibawukunda, hano watekereza ibyo azawukoreramo, hano watekereza iterambere kuko yakumva ko ari umwaka mubi. Ni ukuri ndagira mbabwire ko ari umwaka mwiza. Naho nubundi kuba turi hose uko twasabye Satani imbabazi, kuba turi hose uko dutuye mu ijuru dutuye mu isi, suko tudahura n'amakuba n'ibyago. Jambo rirambwira ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi. Ariko uwiteka amukiza muri byose. Naho 2021 yabirimo amakuba, abakiranutsi bitegure ko Imana izabakiza muri byose. Abakiranutsi bitegure ko Imana izabakiza muri byose. Abantu bakiriye Yesu umwami n'umukiza, abantu bazi ko Yesu ari we gukiranuka kwabo, abantu bazi ko Yesu yabitangiye ku musaraba akabahesha agakiza akabahesha imbabazi, abo bitegure ko izabaryohera kurenza ubuki. Hanyuma n'abataramwakira bamwakire, gusa umuntu agenda yumva byinshi. Ariko jyewe navuga ngo turiho kubera Imana, tuzanapfa kubera Imana, twanaje ku isi kubera Imana. Ibintu byose bizaba kubera Imana, gusa twige kubana n'abantu bose amahoro, twirinde guhemuka, ubundi duhaguruke dukore ibyo umuntu abibona ibyo azasarura, kandi duhinduke rwose dufite imitima mishya. Ndumva ariyo message natanga. Yego. Ati ni umwaka w'uburumbuke, ni umwaka dukwiriye kwakira nk'aho umwaka uzaba mwiza. Niko pasiteri wacu we aduhayemo nk'imuguro cyangwa se we niko kuru navugani niko ku ruhande rw'iwa bibona. Uwo ni pasiteri Mutesi atubwiye uko abibona. Rero Imana ikomeze kuduhana umugisha. Twari turimo turebera hamwe umwaka wa 2020 amasomo ukwiriye kudusigira, tunareba umwaka w'ibihumbi 2021 tubasha kureba nyine tubasha kumva uko abakozi b'Imana bawubona icyo Imana ishobora kuba yarababwiyeho, kuko twagiye twumva ubuhanuzi bwinshi hirya no hino, bamwe bahanura ibyiza abandi bahanura ibyiza, ariko pasiteri waratubwiye ko ari umwaka uzaba umwaka mwiza w'uburumbuke, umwaka mwiza. Yego pasiteri turabashimiye mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Mwakoze kwitabira ubutumire bwa Kwizera Yesu TV. Murakoze cyane. Yego reka dusoze rero, niba hari ikindi kintu ufite wabwira abagukurikirana ndetse n'abanyarwanda n'abantu bari hirya no hino ku migabane igiye itandukanye, turabizi ko badukurikira, ugira ikintu babwira gitoya, dusoze udusengera mu izina rya Yesu. Ikintu nshaka kubabwira, ndagira ngo mbabwire ngo Imana yaturemye ikadushyiraho itariki yo kuvuka ndetse n'iyo gupfa, itatugishije inama ni nayizi ibidukwiriye hagati y'ayo matariki yombi. Twaje ku isi kandi tuzava ku isi, uko twaje ni nako tuzagenda. Ntimwumve mwagira ihahamuka, ntimwumve mwagira ihungabana. Haguruka ukore ibyo ugomba gukora, tekereza ibyo ugomba gutekereza, aturake ejo hawe ari heza. Satani ajya akorera mu nkuru, ajya akorera mu bihe nk'ibi ngibi by'umubabaro, akaza akakwihebesha. Imwe mu ntwaro Satani ajya akoresha kugira ngo asenye ejo hacu hazaza, harimo n'intwaro yo kuguca intege. Ariko haguruka wicika intege, haguruka izuba ryawe rirarashe, ntabwo uratsindwa, ntabwo uraneshwa, ntabwo urananirwa.
tuzavuga ko watsinzwe wapfuye, tuzavuga ko waneshejwe wapfuye, tuzavuga ko wananiwe wapfuye. Abananiwe ni abatakiriho. Ariko umuntu wese ugihumeka, ukiriho, ukigenda, isaha iyo ari yo yose yabasha gutungurana. Hanyuma uyu mwaka wa 2021 ni umwaka wawe wo gutungurana, ni umwaka wo guhozwa intimba, ni umwaka wo guhabwa gakondo uzahererwamo umugisha, ni umwaka wo kubona ikiganza cy'Imana cy'iburyo, ni umwaka wo kubona ibyo wasabye Imana ndetse n'ibyo utasabye Imana. Uyu mwaka binkora mutima y'Imana bifite Imana, tekereza kunda umuryango, kunda itorero ryawe, kunda igihugu, umwaka wo gukunda igihugu, gukunda umuryango ndetse kurushaho, wongere wegerane n'umuryango, wongere ukunda umugore mugirana ikiganiro, kunda abana nibo bafite, kandi utabafite witegure ko Imana izabaguha, kandi umenye ngo ntago abantu bose, Yesu azaza abantu bose batarabyara, Yesu azaza abantu bariho, abandi bapfa, azaza abantu bakora ubukwe abandi batarabukora. Yego. Niko umuntu abayeho ku isi. Hanyuma utegure urugendo rwawe, umenye ngo nubwo nkunda kuba hari ko nzapfa, nubwo nkunze kuba hari ko nzapfa, ariko se nimpfa nzaba nsize inkuru ki imusozi. Ese nabanye n'abantu amahoro, byagenze gute? Utangire utegure iherezo ryawe, utegure urugendo rwawe. Ijambo rirambwira ngo iyo baba barabaye abanyabwenge baba baritaye kuri, baba baritaye ku iherezo ryawe. Biba byiza iyo utegure iherezo mu itangiriro, biba byiza iyo utegure iherezo mu byishimo ndetse no mu mubabaro. Buri gihe cyose urimo ujye ukireberamo iherezo ryawe. Ntabwo uzatura nk'umusozi, uzapfa. Ariko se nupfa, abana, umugore, bakuru bawe, barumuna bawe, mama wawe cyangwa papa wawe, abaturanyi, inshuti, abo mwiganya, abo mukorana, uzasiga iyihe nkuru? Ese abo wabyaye hari aho bazabaha amazi cyangwa bazabirukana kubera ibikorwa bya se na nyina? Ndakwinginze, ongera utekereze ku iherezo ryawe. Turaha turi ahandi, kandi ibyo umuntu yakoze ngo nibyo bizamuherekeza. Wongere ukore, kandi kugira neza no kugira ubuntu ntitukabyibagirwe. Nibyo nababwiraga, Imana ibaha amahoro n'umugisha. Twihangane, twihanganira abantu. Mu bantu harimo ibintu byinshi, harimo ibibi, hakabamo n'ibyiza. Abantu babitse ibintu byacu kandi tugomba kubibakuramo. Imbere yawe hari abantu benshi bafite ibintu byawe kandi ugomba kubifata. Biragusaba kubihanganira, kubametiriza, kurenzaho kugira ngo ugire ibyo ufata byawe, ukomeze urugendo. Tuzasoza amahoro, muhumure. Ejo hacu ni heza. Muhumure. Satani ntabihebeshe, ntabashyireho iterabwoba. Cyokora utarakira Yesu ngo amubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, wamwakira, ashaka uburyo yamwakira, Imana ibaha amahoro n'umugisha mwinshi cyane. Amen. Ndabashimiye, numva ari cyo nababwira. Birashoboka ko wenda wavuga uti, Pastor Mutesi, nkeneye ko wampa nimero yawe tukaganira. Nimero yanjye ni 0788 83 86 88. Imana ibaha umugisha mwinshi. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye icyubahiro n'icyawe. Uri umubyeyi wacu dukunda ibihe byose. Tugushimiye ko waturinze mu mwaka wa 2020, nubwo twahuye n'ibigeragezo n'inzitane n'ibibazo byo mu isi, ariko wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. No mu bihe bigoye twabonye ukuboko kwawe. Ukuboko rero ntikwaheze, ntabwo kwabaye kugufiya, kuko tugeze muri 2021. Imana twabonye, turacyiteguye kongera kuyibona. Iyaturengeye yiteguye kongera kuturengera. Iyadutabaye yiteguye kudutabara. Ni umubyeyi, ni Data, ntiyaduterana. Turagushimiye icyubahiro n'icyawe. Fasha umuntu wese winjije muri uyu mwaka mushya, umugirire neza, abe we mushya. Uyu mwaka tube bashya, duhinduke rwose, dufite imitima mishya, uduhe kubana n'abantu amahoro, uduhe gutegura amaherezo yacu mu bukecuru bwacu, mu busaza bwacu, uduhe gutegurira abana, imiryango, ababyeyi batubyaye, uduhe gutekereza cyane no ku bandi. Urakoze ko uduhaye umwaka w'uburumbuke. Ibyarumbye muri 2020, urakoze kuzabirumbura muri 2021. Urakoze kuduhaye umwaka wo kwiyemeza, Mwami. Ibyo twakwemeza ni byinshi, twabifashwamo n'Umwuka Wera. Uduhaye umwaka uzatumaramo intimba, uzaduha gakondo, tuzaherwamo umugisha. Ikiganza cyawe cy'iburyo tukakibona ku buzima bwacu. Urakoze kuturengeye, icyubahiro ni icyawe. Uyu mwaka rero uzaduhe kuba maso, uzaturinde kwirara no gusayisha, ahubwo uzaduhe guhora, Mwami Imana, dushakashaka uko twamenya ibyo ushima. Ni kimwe mu byaturinda ibyago n'amakuba bizanwa n'umujinya wawe. Mwami, imbabazi zawe zikomeze kubana natwe muri byose. Ku muntu wese ukurikira Kwizera Yesu TV, umuhindurire amateka muri uyu mwaka, umuhindurire ibihe, kuko Imana ishobora byose. Usabye mbyizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Amen. Reka Imana ikomeze kubaha umugisha mama. Imana ikomeze kubagirira neza tuyifuriza umwaka mushya. Murakoze cyane. Nka Kwizera Yesu TV. Amen. Ego turabashimiye rero ko mwakomeje kubana natwe. Turabashimiye ko mwabanye natwe umwaka washize w'2022. Tubasaba kugira ngo mukomeze gukora subscribe ndetse no gukomeza gutera commentaire kuko ibitekerezo byanyu birakenewe gusangiza abandi kugira ngo barusheho mukubakika mu buryo bw'umwuka. Komeza kubana natwe rero turabashimira reka dusoze tubashimira mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe amen.